Mwakaze nanone kuri Balanced Life TV. Uyu ni umwe muze bumenyereye bageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uw'impuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda kuruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeza gushima abantu mwese mukomeza kuduha inkunga mutwereka ko turi kumwe muduha comments mukora subscribe mukora share mukora like rwose ni inkunga ikomeye mwa muduhaye. Tugiye kureba hamwe none uyu munsi ibintu bitandatu. Bishobora gutuma umugabo areka umugore we akajya gusanga undi mugore. Mu buzima busanzwe ntabwo ari ibintu bibaho, ni ibintu bibaho gake cyane yuko umugabo areka umugore we akajya gushaka undi cyangwa agasanga undi mugore. Wa wundi yanamusize. Ntabwo bikunze kubaho ariko bibaho. Abadamu cyangwa se abagore nibo baba mu rugo ibintu babona bidakunda bidashoboka bagahita bareka abagabo babo. Niyo mpamvu ubushakashatsi bwakozwe na Dr. Nancy Van Perte muri cya gitabo cye kitwa Pour le meilleur et pour la vie avuga neza yuko mu ngo 12 enye zita zirangizanya bagakora divorce bakarangizanya esheshatu abantu abashakanye bakakomeza bihambiranaho kubera abana kubera idini cyangwa sitorero kubera umuryango ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ebyiri nizo zikomezanye zikagerana kuri. Ubu rero tujye kuvuga se ni impamvu cy'umugabo ashobora kuvuga ati rwose uyu mugore ndamurete ngiye gushaka undi. Ibi ndashaka kubivugaho kugira ngo abadamu bitonde kuko hari igihe bagira uruhare mu kugira ngo abagabo babo babacike. Tujye kwifashisha nanone iki gitabo nyine cya Pour le meilleur et pour la vie cyanditswe na Dr. Nancy Van Perte muri chapitre ya 8 ivuga la romance sexuelle du couple. Mbese n'ikindi gitabo cya Vive communique cyanditswe nanone na Dr. Nancy Van Perte muri chapitre ya 2 ivuga l'attachement n'iya 5 ivuga discussion constructive. Mbese turifashisha n'ikindi gitangazamakuru kitwa the dating advice guru.com. Hari ibintu nabonyemo mbese muri bino bintu byose babasha kuvuga ngira ngo abagore bahagaciro. Ikintu cya mbere cyatuma umugabo akureka akajya gusanga undi mugore kandi wenda mutanatandukanye burundu ariko akamba ko agomba kugenda nigiye utamushimira urukundo guha. Hari abadamu batajya banyurwa kuri cyo ikintu umugabo akoze uyu munsi nagishime ahubwo agahora ashaka umutima wa mbese mpampampa. Ibintu byose umugabo akora byerekana yuko akunda uwo mugore, mugore ntabishime. Bigatuma hahora amakimbirane mu rugo, mugore agaya. Abagabo rero bakunda yuko uha agaciro ibintu byose bagukorera kandi ukabishima yuko babikoze bibavuye ku mutima. Umugore rero uhora agaya. Uragaya imyenda yakuguriye, uragaya ibiryo, ikintu cyose umugabo akore. Iyo bintu rero binaniza ubwonko bw'umugabo bigatuma yagucika akajya gushebeshaka undi mukobwa cyangwa n'umudamu ku ruhande ubasha kumunezeza kandi akamushimira n'utuntu dutoya amuhaye. Hari abagore bicaye mu ngo bahora bifuza ko abagabo babo bazana amafaranga mbese babagize nk'amabanki y'amafaranga mbese abagabo babo babagize nka ATM izana amafaranga gusa mugapfa ko aguha amafaranga agukora ibyo ushaka byose ariko nabyo ntubinyurwemo ntunabishime. Ibi bintu rero binaniza abagabo bakaba kwihengeka ku ruhande bishakira abandi bakobwa n'abadamu babasha kubatiza urutugu bakaririraho. Ikindi kintu cya kabiri amafaranga ibibazo mu rugo by'amafaranga buri kanya umugabo n'umugore bapfa amafaranga mugore yirwa abaza umugabo ari amafaranga wakoresheje iki wayajyanye hehe kuki wanywere yayangaya kuki waguze ibingibi bari abantu urimo kubaha amafaranga y'iki. Abagore bahora bakuzana induru mu rugo kwera amafaranga. Hakaba n'ikintu kinatangaje haba n'igihe umugore aba yicara mu rugo nta kazi afite kayinjiza amafaranga ategereje umugabo kwaza nayo mafaranga ugasanga ahubwo arasakuza cyane avuga ati kuki usohora amafaranga kuki usohora amafaranga kandi irengagije yuko uwo mugabo ari nawe wayinjije. Iki kintu rero nacyo kirambira abagabo abagore bahora bavuga amafaranga buri munsi mbese induru n'amahane kubera amafaranga yinjiye mu rugo batanakoreye cyangwa se n'abayakoreye bakumva ko abagabo babo nta burenganzira bayafiteho. Iyi nabyo binaniza umugabo akabasha kuba yakwishakira undi umuha amahoro umuha peace of mind umu umutekano mu mutwe. Ikintu cya gatatu nanone ikintu abagabo batajya bihanganira mu buzima umugore waciye inyuma guce inyuma umutware wawe ni ikintu adashobora kwihanganira. Uriya umugabo wihanganira umugore wamuciye inyuma ntabwo nzi ikibazo ukuntu kiba kimeze
buriya hari se nimba ari ukutigirira icyizere nimba ari iki ariko nta mugabo ukunda agasuzuguro ko mudamu yamuciye inyuma abagabo bakunda kugira amatsiko bakajya mu bagore bakagira abakobwa hirya no hino ariko kenshi n'umugabo ugenda none akanagaruka ariko umugore wacinye mu mugabo buriya kenshi aranaga n'agasuzugura ahita kadukana none rero bigatuma umugabo atanabyihanganira nyine bivuze rero ngo n'ucunye mu mutware wawe uzaba wuzi neza ko ningaruka bizazana uzazirengera igikurikiho cyakane ni impinduka umugore uko umugabo yamushatse yarahindutse hari ukuntu umugabo yagiye agukundiye mbese uburyo yabonaga utujemo ukuntu wifata yaba ari kumubiri inyuma n'iki nono wageri ugahita ubihindura agahita abona neza yuko rwose bibaye ikibazo muri we hari igihe ananirwa kubyihanganira kuko akenshi impinduka yariyo yose izana n'amahane ikazana n'intonganya ikazana n'agasuzuguro hari igihe ruhinduka mu bintu runaka atarakuziho bigatuma acika intege bigatuma nono ajya ashaka abandi ku ruhande nubwo atari cyo gisubizo buriya kuba umugore wumva hari ibintu bitumvikanaho ugashaka undi ku ruhande ntabwo ari cyo gisubizo niyo mpamvu rero nshuti yanjye kwinda biruta kwivuza wewe mudamu nimba ukore yagushatse mutanabivuganya akabona ni murahinduka gutya gusa ntabwo umugabo abyishimira ibi byatuma gucika akajya kwishakira undi ku ruhande ikintu cya gatanu nanone ibibazo bidakemuka yaba ari ibibazo umugore yari afite yamusanganye ibibazo runaka ariko ibyo bibazo ntibikemuka ibibazo bitajya bikemuka kuva ku munsi wa mbere uba muri urwo rugo hari ikibazo runaka kitajya gikemuka niba ari ifuha nimba ari gusuzugura umuryango we cyangwa se n'abantu binjiye mu rugo ibyo bintu ukomeza ubikora n'ibihinduke ibyo bintu rero umugabo biramunaniza bigatuma yagucika kuba rero muhora muvuga ku kibazo kimwe ahora kubwira ati ibintu simbishaka ibi bintu birambangamiye wowe ugahora ubikora ubihukora ubikora nta mugabo wishimira yuko asuzugurwa nubwo nawe nk'umudamu utishimira ko umugabo yagusuzugura ariko by'umwihariko abagabo bakunda icyubahiro ntabwo bakunda umugore ubasuzugura niba umugabo akubwira ati iki kintu sigishaka ugakomeza ugikorera icyo ngicyo biramunaniza akaba yashobora kugucika akishakira undi ikintu cya nyuma noneho rero simusiga amabanga y'urugo buriya ibi bintu byose navuze bitanu bibanza iyo biri ibibazo bihora bizana induru no mu mabanga y'urugo birapfuba mugabo nta mudu abafite nta mbaraga agira zo kugira ngo amabanga y'urugo akorwe neza ubwo rero amabanga y'urugo adakorwa neza kuri wowe no kuri we bikaba ikibazo umugabo aragucika akajya handi abasha kuyakorera akagenda neza ubwo rero nshuti yanjye mudamu nkurikiye kwirinda biruta kwivuza hari igihe ibintu ubyumva ukumva ari ibintu biraho bisanzwe ariko nta mugabo ujya wihanganira ibintu byose ndi kuvuga hano utazabona umugabo wawe rero yagiye ukagira ngo nta ni kindi ni ibi byose maze kuvuga hano gusa nawe mugore wakiri uwo mugabo ufite ikibazo kuko uko byamera kose hari igihe mubana icyo gihe wenda ashaka umutuzo none icyo kikazagera akumva yuko rwose agomba gusubira mu rugo rwe nawe wikururiyeho ibibazo niyo mpamvu rero ugomba gutekereza neza yuko mbere yo kwakira umugabo ufite umugore batanatandukanye ukavuga uti ngiye kumuhoza menya neza yuko uzamuhoza namara guceceka asubireyo none nawe usange utangiye kugira ibibazo wanibaza se niba amusize kuriya wowe azagusiga bingana iki niba amusize baranasezeranye wowe azagusiga bingana iki ubwo rero ari umugabo ugenda kubwira ibibazo byo mu rugo buriya ni byiza cyane yuko niba ibintu bidashoboka rangizanye n'umuntu ubundi ukore ibyo ushaka ariko kuvuga ngo usize umuntu mwarashakanye mwarasezanye ugiye kuryamana n'abandi bagore n'abakobwa ni ikintu cy'ingeso mbi kandi kigira ingaruka mbi yaba ari ku umuryango wawe muri rusange cyangwa se no kubana nawe mudamu cyangwa mukobwa wakiriye umugabo ufite umugore we ubizi neza ukemera kuba mistress cyangwa se maîtresse cyangwa ihabara cyangwa se ibiro nawe umenye neza yuko bitazakugwa amahoro ngo nikubise mukeba uyirenze urugo ubwo rero shiti yanjye kwirinda biruta kwivuza iyi nibyo nabonye mu bushakashatsi abagabo bashobora kureka abagore babo bagasanga abandi bagore cyangwa se n'abandi bakobwa kugira ngo barusheho kugira ubuzima kandi baguwe neza banezerewe ese hari ikindi kintu ushobora kumbwira wabasha kunyunganira unyandikira muri comments niba uri mushya kuri channel kura like ukore comments ukomeze ukore subscribe cyangwa subone ndetse ukore no kukazogera kugira ngo video zose zigeze kugeraho mu buryo bwihuse
ikindi kandi ukoresha ya kugirango bino byigisho bigere ku bantu benshi tushaka gukomeza gufatanya ibi byiza tugicira kwa namwe kumwe na yedohote uyimuhe naho butaha muri video ikurikira bye bye.